Semana grach, uzum nanti wac. Nah, onze. Jenah, onze. Hanya masa ukazarongo lagi. None se njye ndabizi igihe nyine nzumva bibyaye ngombwa nzarongo ntabwo uzabishaka ngo byarenze ntabwo uzashaka uzaguma muri uru runono rwo kugenda kandi nyine ukimara amafaranga kiri cyangwa kiki kimara amafaranga kiri yavuze ati abahungu bamujyanye mu ishyamba baraye icyumweru abahungu bamujyanye mu ishyamba kumwigishwa aza kureba ikimara amafaranga yari agiye kurongora ese mu ishyamba babaga bagisanzeyo mujyana mu ishyamba bagasa nyina babwira umuhungu teka uzane ibiryo uzane n'inzoga tugiye mu ishyamba kureba umuhungu wawe uje azarongora tugiye kumwigisha uko zabigenza ubu urahura n'umukobwa agasiga kikwetse urahura nanjye ntikwetse ariko kera byari ikizira wakoraga utazi Wakukira wakura gutaha icyo kinyagwa ari cyari cyo. Mwarahura ukarukora aho ari rwese uti mbega we. We. Ntiyegura gatwe. Ugakora uti mama we. Tisha uturi mwiza pe. Urubona ari rwiza nawe kwabaga ruriho akenda kamwe nta gupfunya ku butwi rwa tugihambire duhisha. Yakenda kamwe uti mama we. Yo. Uti mbisa mbigirayo. Did I? Ngubwo rero maze atari ko nuza ngo turyamira ariko njyewe namaze umwaka narakimwimye da njye nari mubi ubu ntagira umubiri ngira imbaraga cyane umuntu baje kubyara abana 11 nari njye ubarira njyenyine ari njye ubarira njyenyine se waba ari umusinzi ureba se mfite abana babi oya ni bihiza uwo mugabo njye kugira ngo akibone agombye gutumiza masenge aza kumana ese we kimwimiraga iki we ntagomba gushakaga uwo ya kirazira ni amateka wiza nibyo by'inka yarembye byo kwa Kagame byo kugenda murarara no uhuye nawe akamenya ko ari byo akuramutse ntamenye ko umukobwa usohotse agomba kugira dress ikinini kirurahirika harongo wa runini urarudunda nawe bene akangaka ntuzakitabire kubite tu akagucamo maguru ariko ruradondo kajyaho yunguye umugeri w'isazi uragenda upepepe ukagenda n'imyenda wayi mucagaguriyeho bakamutwara yambaye ubusa afite igitabo bake ku gasozi cyane ari mu kazi neshaga itaga agera kuri gahunda kandi n'amavuta aki yafite cyangwa yarabanzaga akajya koga woya na mvariya yo gasa ati ibyo babijyagamo babijyagamo wabishyiraga iyo gahunda ibyo bivuta bimujengaho n'ibitaka nawe bya wana bijombye Hana ruyo wayizombye nibe bitaka bizombye munye. Eba. Ntabwo ibyo bitaka yabaga iri hurumba ngo rishake ni no mukungu. Woya da yazomba mu mukungu. Yazomba mu mavuta y'inka aramaza ariko iragenda ihurumba ahandi zombe. Azana yagize mu mboga ati bigeze bete umwishwa agenda wihereza nyine. Umwambi cyo wihereza atakira ma narongoye. Iyo rimwe yajyaga mu bishuba ziko bibyibana wazomba ma bikakufatira. Bagufatira ntizeguruka twe ngurongore. Kugufatira ubwo bagufatiraga gute? Bayakuroga. Bakagira ahantu bakagukira wamutuye hasi ntiyegura gato. Igahura iryamye irya. Uzajya kurongora iryamye. Bavuze bakakuvuza ariko umugore we yayiraye. Nibaga yayiraye. Cyane. Ikemba cyamujyanye se bakibonye ndebe ko yahaguma. Namukubita umuhini uwo munsi. Tayimpaye yamuye iwacu kumukubita umuhini. Reka tuve iwacu tubizi. Mubiwanyi muzi iki? Tuzi wacu tubizi ko tujyanwe no kurongora. Kwayikiramo bikaba bye. Ntabwo ndakagore kanyara kagakunkumura. Kanyara kaka? Kakakunkumura.
ndakagwe kanyaraka gakumunara z'abana 11 hasimbizi nge mu mwaka nabonye ndongorwa mu minsi nka kabiri nk'abana bya umwana mu minsi biri nk'abana bya umwana cyangwa kuraguza ze nshakaje kuko bajya kuraguza barabuze imbyaro ngewe yapfaga kugira atya gusa kukimuha ugashyiramo abana babiri ndiye mu nagura uzumwenge wacyo nawe nzi nje nawe nzi hanyuma se ukazarungura gihe none se nge ndabizi igihe nyine nzumva bibyaye ngombwa nzarongora ntabwo uzabishaka ubwo byararenze ntabwo uzashaka uzaguma muri uru none ubwo kugenda amafaranga akiri cyangwa kikimara amafaranga akiri Baba kushe Niko yase semunzu barase kamana anje wahuye na nyogokuru wawe kukaki bavuye mu mutara waje usanga nyogokuru awe kukaki rumuzira nenge wambabaza seka wakanyago seka gororoka muri iyo nzu ya madarina niragira na porose ya daradini we Sone umugabo anje yitwa porose ya daradini cyangwa muri iyo nzu wambabaza bahizi seka we wari isanzere yo Wari sanze saka akabyara we. Bari ambasomesheje wumva rero niko neye. Buriya nta ugera harangwa ndebe. Nako wari kuvuga ko wavuze ngabo kwa Paul ngo dukora ibyaha. Uri kumbwira ngo ubu ngo ntago ndamenya ngaho biba nuzi kubera iki kandi nzamenya nyine nazanye umugore. Wa uza wa muzanye se uzamuzana ryari? Ndi hafi ndi kubitegura. Ubitegura ryari se kubwo uyamariye muri abo bo hepfo y'urugwaho. Kona uzazwe ngo mufate mu uyu munyereke ati ndashaka kugira ngo ubitse uruho ubike na n'ikibonobono gishinze mu kinyi nzaze dongiye kumuzana ndi nyogokuru wawe ngo ibyo mbibike kwa ndahigo ko ariko twakoraga ubwo uzabikora muri senganisa ati narabuze uzabikorwa nande naze uzabikorwa nande ko ndi uza kunsa kurisha ubuninge na nkarya makomita oya ntago wapfa ariko ni na uvuga ndakora icyo muganga yambwiye na uvuga Muvuduko ni mwiki kuyica baganira Muvuduko ni bazo umukobwa nago nyo soka kugira nahura nigegera nkazituka nahura nayo kuremba nsuza nkamutuka nkuko rutse bari za ruhoro polipoli wazanye 500 uyu mukobwa ni nyamara nguru dushyimba n'utuzumba za ntekere cyane ndakuna nkura hefe aho mugani kuki atazana 500 atakira mu cyeke umaze umwaka mu burere ese ko wumva umwaka ndwari hana usura ubwo nabandike abana 11 nabahambye na se wabo ndira mu buri aha nta usura nsubiza wari ko cyamva inzara yazakwica nayo ubwayo nese uzu kwinjira na 500 nayanga ko ngende ese uje ukansigira 200 ni wembaza uwo yararenzwe byararangiye uje ku mukecuru urwaye nkuyu wapfuje abana 11 ukansigira 200 nayanga Yarasinda ariko nawe yajyaga kugeza. Ivuga tu icyo mugore njye afite n'ikizi. Kirambyarira nta mugore wanyicara ngo ukamwicara rwandwe umukobwa akakumena. Ubwo abageneye asambana. Icyo mugore njye aragifite igirayo wamumuzana iruhande umugore akakwirukana. Ati nimugasuzugura abagore wamuzanye umureba. Uwo mugore uje kumuha inzoka najye kwinywera hirya tuvemo. Atagiye kugira ngo twazanye ndaye. Yari umuhizi yasambana. Siko bimeze? Niko bimeze. Aho aryamye neza mbona. Kabisa. Waza wakumugira iruhande ati ayinywere hirya umugore atakubona akagira ngo twinjiranye inza inda hano tumwe. Ntagenda akanzengereza. Icyo afite se si nk'icyo ufite. Bagira ngo umunteze n'inywere hirya ugende. Siko bimeze? Cyane. Murahemuka icye afite n'icyo mfite. N'icyo yafite n'undi nini. Birukana amaheru ya inzoga muyi inzoga ni rimwe ni rimwe nta kiruta ikindi nawe n'umwe n'uriya yeee wa mugabo w'intezo wa mugore umugore wanjye ari mu gishanga arimo kurenza mu mwaka byara kabiri muyi inzoga niba ari inshuti ajye kwinywera hirya atagira usanga umugore twicaye hagati abandi batedore abagabo bazanye inda rireshya n'umugore wari mu gishanga ararenza none twabonye inda hagati yabo
naje ndamadarina niragira ka nkubitubuke mu majigowe tiwamburanye cyura mugore wangu yashaga wamburanye kumukubitiraho mbaga mushaka nkaje nkamukura ho anwa mu nzoga nivayo ntabwo unagukuye igitarama kuriyenzi nange mbi rutongo ntabwo hari haruzi ibyo ngibyo none vayo ntabwo nzajya nirwa mwisayo wirwanga mwinkwari nzoga njyanye umugabo anza huze uyu muri ndamuboherereza nkumanda mubohereze neza nasanga abakobwa bica ntimutetere imuteta bikwiye humurazwo mvuye kumukura mu nzoga aho yaraye twaramubuze bana banjye ndamuzanye ngo uyu wambabaza abahizi mukuye mu bagabiza nawe agacisho nkamanuka mu gishanga nkagenda nkamufata akaboko kugera amabyanyu y'umugabo ndamuzanye ngo nzajya kukibunza navuye ibitongo nawe nkamukura ku ruyenzi ubacishijeho ngiye mu murima nzaza ejo nawe najye mu businzi bwanyu nikaraga ntyawe kikwirwa nkibunza kandi mfite umugabo kwa nyibungije gutaha namukubise urushyi akaza agacisha ni ugutema igiti se gasubira mu munini nawe agasubira mu rwarwa cumi n'umwe nawe abyaranye nawe ndaganwa n'Imana kandi nawe arabizi ntabwo wamwicaraga iruhande uzanye inzoga ngo uzane umugore hano agukwemerera kukwita kugira ngo umugore ajye umugore atazanyica atazi ko nsinda ntazi ko njya mu ndaya ntabwo ufite imyaka ijana igera mu ntuko abeshya abantu Kagame aranunze aranze utamubeshya Kagame yakunyomoza ugezeyo ufite imyaka ingahe ijana Kagame ugezeyo yakunyomoza uwanunze yarantunze yakunyomoza pe ijana mfite imyaka ijana kandi mwaka nabyaraga kabiri najyaga mu mugende nkatema n'igiti uruvumba narubikaga kabiri ubundi nkafata isuka nkarenza hejuru ubusinde nimugoroba nkazana isayo ryiza nkarirenzaho ejo mu gitondo nkazinduka njye gutera wa mugende nicyo cyahise abana banjye mu mwaka nabyaraga kabiri isaba ari umusinzi usinda tukajya kumushaka mu kiyovu twave inyuma misiyoni wabyumvise inyuma mise nakuye abana bane b'abakobwa mbageje hano mpabyara umuhungu sebere bamwicara ruguru atwara moto wabyumvise Kayibanda yigishaga kuri sati famiye yambaye ikabutura igera hamo mu bibero ni gote umugabo wawe Kayibanda Kayibanda ariko nta matwi agera disi nangize ngo umugabo nawe yitwaga Kayibanda ubwo yuko yitwa Paul Cedradine umugabo wanjye yitanwa na Kagame nagiye na Zahiri banyima ibiryo ngo nisange umugabo wanjye yafashe igihugu banyima ibiryo nurese hari umuntu wagira amatsiko akibaza ubundi kera mwebwe ahambere mwashakaga mute twebwe twabarazaga kukurambagiza akagushaka ubwo yamara kukurambagiza ubwo umugore akaza mu gitondo mwahuye akakubwira ati genda hariya igitondo bakiryamye ndebere mu rugo uriya mukobwa usanga ibishinga bye kera twagiraga ibitoki gutonora nimugoroba byo guteka byasanga bikiri imbere y'umuryango wa nyirashyano uyu nguyu yaryamye hepfo aho ngaho ibindi byanda by'inka by'iki bihari ugakaza akakubwira ati uriya mukobwa mwakundanye mu misiyoni ubwo ngubwo muriki nagiye nsanganye akiryamanye na nyina na se ubwo ukabura benzwe kubera umwanda ubwo uzamuzana akiryamanye na nyina wowe wamuzanye nyirabukwe uzajya ubyuka ariwe ujya gukubura uva kubura ujya no ku muhungu ukubure mureke nshaka ahandi unyohereze yazasabwe n'abandi twasanze akiryamye yasanga rero uwo wakunze byarushingwe yamenye igicuku mu bunyoni ubunyoni bwa mbere buvuga yabiyo yajyana mu rutoki aho twacukuraga imyobo yamenye mu cyorome cyitwa icyorome yabimenyemo yakubuye arangije yaje afata ibyansi aroza afata inkuyu arabihanagura neza asubire mu buriri aryamye nuzi uti muri aho yemwe ntabwo umukecuru uzabyuka nyine cyangwa se umukobwa azabyuka aze muri aho namwe yego muri bande turi abagenzi tambuka twarabahaga imisambi iva aho igera hejuru aha noneho akagira iyo ashyira aha mumura yagarurwa n'aha mu muryango ukayigundiramo n'ishinge nuko ugashyira akantu hariya intebe y'amaniyo babazaga ikabira hari y'amaniyo intebe y'amaniyo babazaga mu giti y'amaniyo nini nini ushyiraho amaniyo manini akabwatararaho iyo ntebe yitwa kinyarwanda mwese nta muntu wayicaga hasi adafite ikibuno kinini kuki bayitaga y'amaniyo ni inyarwanda we wayicara uriya yayicara nanjye nayicara utagira akabuno nanjye nagashyiraho nka bwataro nkigiza nkana
ariko ubundi ari gene wa mani ura rukobwa rwanje niwe wayicaraho niwe yabaga igeneye yarayibona gatafu ate dore ntebe we maze ikaramira umugongo gutyo none se ibyo byo kureba umukobwa katakubuye byakorana barabitaga abaranga ninde muranga no so muranga so wakoze ibyo umuranga se wakoze ibyo he neza ko mujyanye kamwe intebe akicaraho bakagana ati na Maria ati mukangura akaza bakaganira yese uraturuka ati hakurya hari aruje kwindike ati ninje gukubera mukobwa mugora kabira mukobwa ati none se mufata iki tabe kagenda kazana inkono kamushyirira kamuherekeza tumwa gatabe kagenda mu hagata bakagenda inyuma ahari inyuma yezu ati mfite umuhungu ushaka umukobwa bahuriye mu misa ambira aranunganira ngo nzaze kureba umukobwa barakundanye wowe urabivuga wicyo urabyemera that is it habwo mbyemera nabwo ngeze gusa haburabize uko kera twari duteye urabizi ntumba zibyo wembira uko bibonye ariko ntumba zibyo sindi umukobwa umwana wanjye wamubonye yagukinguriye wa intero uricara kwanda guherekeje ikindi ushaka ni iki ubwo rero mbira ubwo buzakugarura ati ngiye nicyo cyari kinzanyura bewe ndati nanjye ndakubariza nyamuhungu n'umukobwa baganiriye ibyo buriya yagiye kugutuma aha baramenye ibanga we ndaza kumubaza ko yamwemeye uwo musore amuzi yamara kugenda akaza kujya basaza be bagaciye bagaciye base bakagenda basigara n'umukobwa ati rwijwe bagira ndati uriya muntu se uramuzi waje aha ntabwo muzi ati rero ni wowe umukuza nyane ati mukobwa umuhungu witwa Kanaka izina iri mwabonaniye mu misa Sainte Famille ati twarabonanye ujye umwe yari ajya merekeza kwajya harya mu ntusi agatananye gataha ati rero ni watumye niba waramukunze mvuga bimubwire yambwiye iwabo ati twarakundanye nyine yambajije ninjye wamurangiye aho ntuye ati naramukunze ndaramukobwa akamubwira nyina akamubwira ati yamwe baremeranyije bakundaniye kuri Sainte Famille yamurangiye hano barabyemeranyije baraganiriye basohotse bavuye mu misa bavaga mu misa bakagira akagurupe bicaraho y'abakobwa bakicara aha abahungu nabo bakicara epfiriye ariko wa wundi akaza agasanga umukobwa abonye wabona bicara nyari ari babiri n'uhavuro tukamwihorera ukabumenya icyo bashaka wabyo musuka twabigira ko handego no musisi ndi kubyumva ntabwo wahageraga wajyaga kuhanyuruka kabakataba bako umukobwa n'umuhungu aho bicaye tuvuye mu misa agaca hirya mu kabinoza tugure ntuye hana ubwo nuhagera nakumva ubwo aryemera rero n'umukobwa akamubwira ati ubwo washimye tuzaza ngende babwire bashaka inzoga agenda tinje gusaba ashaka wa mugore n'umugabo nabo yatumye nta wundi azajya gufata arafata uwo yatumye kureba bya bishingwa ibyo byatumaga umukobwa asabwa yari yasangane n'ibitoki akiryamye na nyina yamujyanaga asaba amujyanaga ukiryamye na nyina azaza kukuburiye waramurongoye azakubira nyoko rero ubu twakoraga ibibi oya nsubiza twakoraga ibibi kwari dahinda ntabwo yari bibi nese ibyo byo umuhuye nk'uyu muri koma sava saa sita ikagera mu kigona nyirabukwe akabyuka ajya guhinga arabyuka ajya kumwogereza amasafuriya nabyuka ajya afata agatebo ajya gucuruza kandi wamuraranye namuraranye hanyuma se nshaka kumenya uko imihango yose yagendaga ikurikirana uragiye wenda baramukwemereye kuko biriya bintu bajya batubwira ngo batwarage umugeni mu ngobyi nibyo azana inzoga amarwa amasaka yonyine kareba ikibindi gishyashya ntabwo ari icyo uvomesha ntabwo ari icyo usanzwe uvomesha kwa nyoko no nyoko yajyaga kugikosha mu bato nibo bari bariho kera twabanaga akagikosha akaza akagitekaho akakirazamo amazi iminsi ibiri ubundi akajya cyanika wabyumvise we utakirajemo amazi cyaravuye mu cyokezo ugashyiramo wa musuru ujya gusaba mugereyo washize cy'ikibuno ubwo se kunywa ni gutera
murabizi eh nyine kubera ko kiba kitarakomera cyo kinywa amazi kirayanywa nyine kubya shiraga kama niho ndumva ibyo byubizi di ndumva aho warahasohokeye urabizi kuko kivuye mu cyokezo ushyiramo umusuruki kawunga ukageza igicagati ngashyiramo amazi akamara iminsi ibiri ubundi bakacyanika cyageje bazashigisha bakazinduka bavomeramo bakaza fuka bakaza gusaba ubwo ndumva ibyo hambere warabiciyemo ni amasuka abiri wumvise ko amasuka abiri ajyanye na cya kibindi bavuye kugura batakoresheje muraho yemwe ngo wakira akakira amasuka abiri ujya utera inzoga akagenda akayitereka hariya aho ni ko ari udaheka ubwo rero abasaza be ba se wabo ba nyirakuru abo abohera imisambi kera twabohaga tu mbere umusambi wajyaga kuyinjiza mu nzu babanze kuwuha banjyewe hariya natukaga wabanzaga kwinjiza umusambi mu nzu banje kuwuha umukecuru ungana nanjye ukurikiye ukazabona uburunda mu nzu ubahurundamo ushyira mu kagozi kameze gutya ikazavaho imisambi ikagera hariya ubundi ugasigara ubohera re ishinge mujya kwahira mugateguramo mwisegura waba uje musaza wawe yasinze akaryama ukakihorera kikaba kigoneraho kiravunika ze kiri ku musambi kigo nawe kagihigika kitambukira nyira kagica katambuka kiryama mushiki we yarabuze igihe rero cyazagera igihe cyazagera rero ubwo ngubwo ati tuje gutebutsa wabyumvise cya kibindi inzoga yashizemo bakijyanyirira mu rutavizuba aho utagera aho ntagera aho isi atagera aho uyu mukobwa uri mu nzu atagera muri umuna we mu hagati y'ibibindi bakagishyiramo icyo kibindi inzoga yashizemo ni amasuka abiri bakagishyira hirya mu bimuga kigapfundikirirwa ntujyeyo mbese bakazana ibitebo bakahakikiza hatazagira iki gikora ya nzoga bayinyweye abasaba do umukobwa yasabwa isuka do ba nyirarumentade do bayidodoje dodo ikavuga isuka indi bakongera bakayidodoza bagahanyira ajyana iyo mu mbere mbaye ku icyatsi cyo guhinga rurarutoki iraramiyo ibikwe na cya kibindi kiragiye kitava ruhango ikiva ruhango umukobwa ntazabyara kuva ruhanga no kuba kikavunguka kuvunguka ntabwo azabyara iyo cyavungukaga byabaga ari ihame katabyara katazabyara katazabyara ntikivunguka bagikiraga iyo kikabaho nta muntu uhagera n'imbebe itahagera bakagishema bagasaba igihe kikagera cyamara kugera rero noneho bakaba turashaka gutebutsa tukajyana umugore wacu ukaba urahari musaza we bakazana ingobyi bagashyiramo imijisho ibiri abagabo babiri bagaterura hano abandi babiri bagaterura inyuma wowe nyamukobwa ubu tukamwicaza mu ngobyi bagaterura wabyumvise yasuka n'iri hariya na cya kibindi n'ibiri hariya bazanye hari ubwo bikorwa bakagenda bajya mu marembo hari wasohokeye wowe musaza we wowe bagera mu marembo bakabwira babandi bahetse wa mukobwa bagiye kumushyingira yaterukije ati muhagarare mu gikingi cya rembo bagahagarara umusaza akaza agafata akaboko ka mushiki we wicaye mu ngobyi akazamura umusaza akamufata akaboko gutya fata iki giti washyanyuwe akagifata kwenyara umukobwa akagikonyara kikagondama hariya mu marembo aho twinjirira genda njye usigaye aha uwo nzazana niwe uzakegura gihagarara uwo musaza w'umubyeyi nawe genda aho ugiye ubungure ntabwo uzabyara azaza hano azagumayo umutuma amazi nyoko amutuma amazi umugabo wamutuma amazi sekura amutuma amazi ntabwo uzazana hano ngo tumutume azaza ataha ntazaba hano uwo ngiye kuzazana akagura iki giti niwe uzakorera nyoko niwe uzankorera akakorera data wumvise ibyo kwa rudahigwa cyane ubwo birasigara ahangaha akareko kandi kubifata byose ntabwo uri kubona ko ndi kuveya rwose ntabwo mwise ubwo rero niba bagezeho niko bimera wabyumvise ubwo ngubwo umuhungu yavuze ati abahungu bamujyanye mu ishyamba barayeyo icyumweru aho abahungu bamujyanye mu ishyamba kumwigishwa zo kureba ikimara amafaranga yari agiye kurongora ese mu ishyamba babaga bagisanzeyo mujyana mu ishyamba bagashaka nyina babwira umuhungu teka uzane ibiryo uzane n'inzoga tugiye mu ishyamba kureba umuhungu wawe uje azarongora tugiye kumwigisha uko zabigenza ubu urahura n'umukobwa agasiga kikwetse
Urahura nange ni kwezi. Ariko cyera byari kizira. Wakora gutaza igi. Byari. Wakukira wakora gutaza icyo kinyagwa ari cyari. Ni ukurinda. Narahura gukarukora aho ari rwisite mbega we. We. Ntiyegura gatwe ugakora gute mama we tisha uturi mwiza pe urubona ari rwiza nawe kwabagara uriho akenda kamwe nta gupfunya ku butwe rwa tugihambire duhisha yakenda kamwe uti mama we iyo uti mbisa mbigirayo igirayo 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 ugakora hagatahiraho nakuri da ukoragaho no mu mayira no mu mayira kaza tisha uraho yego yego nta gutekereza pe ntakwegura gahanga ijya hese yarabikoze kwandi iguma aho ikasinzira ikaguma noneho hanyuma bamara kwigisha uwo musore mbere rero wa mukobwa wageze ugakora hano wenda niwe wihasa urasaba wabona amanutse hariya hano hari urutoki uzamuke epfiriye ni mu kayira bamubona ukagira iruhande rwa yansi ni kwihisha umukobwa akabona amanutse akonka umukara agiye yagera nk'epfiriya ukava muri yansi ni kwihisha tisi yakubona atariwe ukazamuka wiruka ngo umukobwa abandi atavunika ati kumbi yashaka kumfata ari kumfatira hariya nyuze ntanyuze ahari umukobwa agasigara afite ubwoba akagenda yiruka afite ubwoba atubaye iki mukobwa uwo muhuye atubaye iki ati sinzi umuntu mbonye haruguru aha atanyiyeretse avuye mu gihuru kwihisha ese ari kugutwara iki mukoko mwasaje ati nase kubera iki ntanyuze ntasuhuza akansuhuza ngeze pfa ati ubwo afite icyaguhigaho ibyo tubireke gusubira inyuma noneho ubwo bakamujyana nyina akateka akajyana inzoga mu ishyamba akabwira umuhungu ko agiye kurongora ejo bundi ejo bundi azarongora ko azagenda uzafate imikungugu intebo ebyiri imikungugu intebe ebyiri cyangwa wenda ubwo ari umunyamahane nabonye umukobwa wasabye agira ingufu uzafata intebe eshatu intebe ebyiri ntabwo zatuma umugeraho uzafata intebe eshatu z'umukungugu abahungu bazaziyore intebe umukungugu bakajya ahantu bararimye itaka bakaritunda barishyira mu nzu wa muhungu bubatse hazarongorera wa mukobwa nawe ngewe namuhaye urwabya amavuturi yamuhaye urwabya wamuhaye urundi abo yaboheraga bose yabahaye bamuhaye insabya z'amavuta azajyana aho azashyingira ubwo se azijyanaga ku mariya simbizi insabya z'amavuta eshanu cyangwa enye eshanu cyangwa enye ubwo yazijyanaga gukora iki ku byuma yabaga agiye kugira ngo azicange na za zindi z'umukungugu gutyo wabivumbuye kuki se ubibazize nabigeze kubikubwira kuki bigarutseho ntigeze kubikubwira aba ntabwo abimbwiye kuki usubize ko babivanga kuki ubizi uko babivanga hanyuma ngo bamara twigeze kubivugaho mbabarira nese kuki uvuze ngo bivanga ni uwo mukungu nuko nigeze kubyumvaho nyine muri histoire y'u Rwanda ku bya bimeze nigeze kubyumva niba bakurivanga n'igihe kikagera akajya mu gikari kwira bamaze kurangiza akajya mu gikari noneho umukobwa bakamujyana bakafata inzabya ebyiri cyangwa bakabishyira aho bateretse umukobwa aho bateretse umukobwa niho bashyira urwabya rw'amavuta wowe aho wicaye niho bashyize intebo y'umukungugu umukobwa nawe ari aha bahashyize inzabya z'amavuta ikiriza se di yego ibyo kwa Paul Kagame we yabagata we na n'umuhungu akaza rero kuza aho yicaye bambara mu kazi bamuzanye n'inzabya z'amavuta babimuterekaho barasohoka barigendera aramubwira ati ariko ukomeze ukomeze ukirane gusa aramukaze ibyo ubwo musigaye mu nzu muri bangahe muri babiri ugiye gushaka ikimara amafaranga rero ugiye kugihiga yeee ubwo rero maze atari ko ntuze ngo turyamira ndumva ari ibyo ariko sinabaga mpari ntuze ngo turyamire nanjye barabimbwiye ariko ariko njyewe namaze umwaka
narakimwimye da nari mu bundi ubu ntagira umubiri ngira imbaraga cyane umuntu baje kubyara abana 11 nari njye barira njyenyine ari njye barira njyenyine se waba ari umusinzi ureba se mfite abana bane oya ni bihese uru mugabo njye kugira ngo akibone twagombye gutumiza masenge aza kumana se wakimwimiraga iki we ntagomba gushaka oya kirazira ni na amateka wiza nibyo by'inka yarembye byo kwa Kagame byo kugenda murarara no uhuye nawe akamenya ko ari byo akuramutse ntamenye ko umukobwa usohotse agomba kugira dress ntumenye ko uyu mwari ugomba kumuha dress ukamuramutse ayo mahero ayo mahero niyo asohoke umukobwa usohotse muramutse ibyo ngibyo asarike muramutse ibyo ngibyo ibyo nibyo murata kwa Kagame umuhura umwambutse ibyo umuramibyo ngo mpereza umuramibyo ukwiye kumuramibyo uko akwiye muramutse yigendere nubisha kuzamusangi wapo ugira icyubaza uko yagura mu nzira ngo kwa impa ni icyo gwaza ni ibijumba ni bishimbo hano niko biteye ngo kwagenda kamunyeganyiza rero agahaguruka kayamwiyaka bikanga agashyiraho za ngufu zo kugira ngo amubone kigereho agashyiraho za ngufu yafata gutya gasanga bya bifuta yikoye yabishyizeho hano yagira ngo amuterure amukubita umugera mugeze hasi akajya sanga bya bifuta birahari ahubwo akitakuma akajya hari yenda kazana wa mukungugu akamusiga wa mukungugu bateze akamusiga hano ku biboko ku maboko niyo yatumaga bagera hasi kugira ngo amubone barongoye bityo yabona byanze urwabye rushize kongera gakuru urundi bajyanaga inka za eshatu akongera akagenda akongera akazana yagaruka agasanga bya ibivuta yabimaze akabona intebe igiye gushira amusiga kandi ataramugeza hasi ngo akoreho bakigundagurana n'ababatera inkingi kera barayirerekaga wamushukuza ukajyana na nkingi kagwa kugira ngo ugwane nayo mujye hejuru ariko ugasanga umukobwa ariko arakomeye akamukubita umutego ari wagasubira akagwa tiriye wabyumvise ndabyumva bakabyuka inkingi bazaryamishije kandi ataramugeraho wabyumvise kubyumva uko kera kwa rudahigwa n'ubusizi byari bimeze none se by'ubu n'ibyaho bimeze bite ngiye ngo mvana agatero nzamba kanye na n'umuze ubone danje nyine nicyo tukira nuko turamutsa tugisaba wajya kumva ukumva inyoni iravuze ngo de ukumva bari mu kazi baba babiri basunitse icyugi bagahura na musaza we yambaye ubusa bahubuza muri mu kazi babo bashaka nazanzabye bazitahana ebyiri zirimo ubusa amavuta yamazeho akeri mu mukungugu hasi kandi atamubonye ubwo ari he nyina ari ku rugi na se nyina wamubyaye na se bari ku muryango babaga bari ku muryango nabo ku muryango wabo bataryana bahagaze gutya ibyo twa rudahigwa na rw'ubusisi nyina na se bari ku muryango wowe niba yakunaniye abahungu barava hepfo binjira bamukuryamishije umurongo isa akavuga abasore inyuma yenda ati hagira ungira mu nzu y'umwana isa bagahagaze afite inkoni hagira ungira mu nzu y'umwana reka rwaza wenda bamara umwaka ataramubona turahari yabatagira umucungira rero bakinjira bakamumufatira akamurongora akamara amavuta ariko yabaga nyina ari aho ngaho afite iki ikintu cyitwa umwishywa kurongoza umwishywa njya mubyumva barongozaga umwishywa njya mubyumva noneho akaba afite umwishywa noneho akagenda akaba awufite umwishywa ubwo ngubwo akagenda rero amujyana ati se bimeze bite ati se umwana wacu inyina na se nta kintu twumvise ko ataje ngo amare amavuta tubwire byagenze bite muri mukobwa ungana urwara wamunaniye kandi ukangana amayara kandi abagira amayara nibo bigo bakwigota wakajya mu mugongo akajya inyuma ukabura aho ufata ikinini kirurahirika karongora rwa runini urarudunda naho bene aka ngaka ntuzakitabira kubite kakaguca mu maguru ariko ruradunda ukajyaho mano bumwe urarunana rwo rugoye niko mbabyumva ngewe wose wa urahirika kidundo kajyaho kamara amavuta ukajya mu mbugo ukivuga bakwivuga batahi tararongoye ariko nk'uyu nguyu mugeri w'isaza uragenda upepepe ukagenda n'imyenda wayimucagaguriyeho bakamutwara yambaye ubusa afite igitabo
Ajya mu nzu ati ntuzagaruka ngo ube umugore ubu nuri umukobwa nugaruka nta uzagusabisha yoroshye utanga icyakuzanye bazongera kandi kumpamagara ndi nyogosenye nzakuva umupfu bazongera kunkura mu rugo nta uzagaruka mu rugo ngo ube umugore ube umukobwa uzahora uzabaho ubu uri umugore uzaza mu rugo abaza bareke nibazasaba nibazaza bati wa mukobwa yahukanye wa mugore yahukanye ntabwo zavuga ngo wa mukobwa yahukanye aje tujye kumureke abasore mwese mukirinda muza kureke muza gusa basa yaje waramureye none bagoroba rero nyirasenge yatashye tsibaze ngo kumpamagara werekanye ko ari intwari ubwo butwari bwawe kandi na buriya azabukomeze ntazaze kukwivugutaho yasinze uhetse umwana cyangwa utwite awamweretse ko uri intwari azimenye wimenye ntazakurate inkoni uko atakoze aha niko atazajya aza yasinze ngo akurwanye ati bo azajya aza asuhuza akoma yombi kuri shefu w'umudugudu ati ubwo wika uri inkazi azajya aza mwahiriwe nawe nuko muryame murye mukirane nibi ubwo wishyizeho ingufu wananiye umwari iyo yananiranye gutse reka ngiye nkubaze ikibazo cy'amatsiko wihangane nsubize umwaka wose wowe umaze utaraho umugabo wawe wowe wumva ko utari kubishaka uwo mwaka wose uzo mwaka wose ubu umara ushaka iki wese ko ariko wambwiye ngo uzo umwaka ngo kada nagusetsaga ibyo ntibyabaho bose aba barasabye umugore cyangwa barasabye idarapo nagira ngo twisekere iryo iriya ibyo hirya yabizanye sano muri senkani sete burya nagira ngo mwisekere ubwo se bibaho kwamara umwaka ushaka azi iki warongo ukamara umwaka ushaka azi iki ubwo se bagutunzemo amafaranga yagutemye se akakwica akagutaba hariya aba yakuzanye kureba ubwiza ipurangwa hirya ye cyagushakiraga wakimimiye se iki hari umuco kwerekana ko warezwe na nyoko byerekanaga ko warezwe na nyoko utari ikirara igihe nyoko senjaje ni ukukwerekana ko warezwe na nyoko ikizabifindura ni iki ndakikubwira wamuvuniye ubusa uzahanwa wamuvuniye ukuri uzahabwa inka ubwo urabye ibyo urumva ibyacu twari udahigwa navukiyemo cyane ubwo kumuvunira ubusa no gusanga hari ahandi wanyuze avara wego ubu uzahanwa ubwo iyo basangaga baranyuze ahandi baguhanaga gute bagendaga bakareba inzoga ya nyina w'umwana igenda wowe nujya uyumvara mu bakuru ninjye ubishakaho nujya uyumva inzoga nyina w'umwana igenda umukobwa arungu guca mu irembo ya nyina w'umwana inzoga igenda umukobwa arungu ikava hano uyu mukobwa arungu ugashaka inzoga ijya kuvuga ko yuzuye ijya iwabo aho yavuye ntabwo ujya uyumva iyo nzoga yitwanya na w'umwana ijyayo bagashaka ngo niba yarongowe rero usanga ataraciye imyeyo umuhungu nyina akava mu rutete yashyize inzu akarumanuramo akarushyira mu musuru bashigisha akarwubikamo agafata urukoma agapfuka akareba umusore nawe watikorere ugende aho uyu mukobwa yavuye utereke ugende wiruka ntuyinywe n'ikirazira ntuyinywe nivuga uko umwana yaje yuzuye akagenda akayitereka mu ruhamo akajya agasohoka yiruka inde upfundura icyo kibindi nk'uko uyu mukobwa arungu ni nyirasenge nuza agapfundura akareba ati yewe akagenda akabwira nyina ati yewe undi ati ngwino reba mukobwa icyo inzoga ya nyina umwana icyo yavugaga kera mujye mubihanura iyo mugenda kwa rudahigwa icyo yavugaga inzoga ya nyina w'umwana none agapfundura akareba ati dore harimo uruhu
umusururu icyo giye nzoga nyina niya inywa na se niya inywa bashiragamo muho nyasenge niya inywa arateruraga bagashaka ikintu hanze mu mbuga bagahamagara abantu bakaza kunywa inzoga bagashingamo imiheka ukinywera n'abandi n'abagore n'abandi ariko wowe ntuyinywe namusaza we ntayinywe mbegurwa ubwo ntibwayinywa ahamagara abahanzi bakayinywa bakanogoza ibindi bakakibukaza bakagishyira hariya bakakibika bwaje kuvuga ko cya gihe wangaga gakurikira abandi ngo bajye guca imyeyo ipfiriya reba icyo uruhoruje kuvuga atabira umuntu kera twabyariraga mu rugo umubyeyi uzamubyaza ategure azajya amushingirira ngo ni bibi ntibibi ati umubyeyi uzamubyaza azajya amushingira n'ibibi ibi bintu ati n'ibibi ngo bakamenya yarakoye bazamutungira icyo ari kubicere ku mugayo yarabukwa mugaye ko atuzuye sebukwa mugaye ko atuzuye atemeze nk'abandi kandi rwose ese guca imyobo byaga bifite icyo gisobanuro ku buryo basanga gutayiciye bakavuga ko utuzuye byabaga bifite igisobanuro yagiye kumubyaza asanga ataraciye imyeyo kamugeramo intosho amaze kubyara umwana amusohoyemo amaze kuvuka ati ntushingire wa mukobwa udateye nk'abandi ati ntushingirire urumva ko yabaga ari igisebo cyane kuko yabaga yaraciye imyeyo rero yagera nuko asanga ari umukobwa uzakishima akamuhagira akamwoza uruhinja bakarujyana icyo ni icya mbere inzoga ikanyobwa ubwo ngubwo muri rya shyamba bajyaga kuba hajya muri rya shyamba kwa rudahigwa rw'ubusisi mwarunguye mukajya mu ishyamba mukajya kubamo umusore mukamujyanayo we ubyaye kabiri niwe wamujyanagayo kumubwira ibyo azasuzuma umukobwa nk'uyu uvuye iwabo ibyo azasuzuma azaza yarakoze yabaga iwabo maze ugende ntukoraho ukabona ukozeho wamugejeje hasi za nzabya mwa amavuta wamugejeje hasi bya bitaka w'imusiga bya bitaka batundaga imifuka ndetse niyo yamuneshaga ahitaga agera kuri gahunda kandi n'amavuta akiye afite cyangwa yarabanzaga akajya koga yoga se atibyo babijyagamo wabishyiraga iyo gahunda ibyo bivuta bimujengaho n'ibitaka nawe wanabijombyemo n'ibyo bitaka bijombyemo nyine inkumi yanjye ni inzira se ndetse ngize icyondo cy'amatsiko bamaraga kumukuraho ibyo bivuta bakanyogo ibyo bataka babimumarewe intebe nzima bimushiriye wagere imana yagaramo ukagenda ukabanza ukayijomba mu bitaka wehe mbere kuyiyoboramo ukabanza kuyijomba mu bitaka nuko bimeze yabaga akireba ibitaka se yarebaga aho areba ntabwo ibyo bitaka yabaga iri hurumba ngo irishake n'uwo mukungugu woyada yajomba mu mukungugu yajomba mu mavuta y'inka aramaze ariko iragenda ihurumbe ahandi ijombemo azana abandi bava mu mboga ati bigeze bite umwishywa agenda wihereze nyine umwambike wihereze atakirama narongoye nyine avuga ati nase bagenda biruka mu buriri bakira umwishywa n'abamurongore yarongoraga nde nyine nawe wamukobwa umugabo bakiri umwishywa umaze kurongora wowe wivuze ugeze mu mbuga ukarongo ukajyana na wa mwishywa umwambitse ukajya mu mbuga ukivuga ukawuhereza mama akiri umwishywa narongoye ndi umukobwa amaze kuba umuhungu mu rugo rwose ntabwo nkiri umwana narongoye nyina atahi nasa atahi akiruka nawe akagenda agakozaho ise w'umwana nawe yagenda agakozaho kuri nyina yageraga kuri nyina abantu rata babibeshyaga ngo ukazanura bakabeshya ko ise ngo nawe yageraga ahubwo we ise nawe yahitaga ajya kuri nyina nawe yego rata yageraga umwishywa akawujyana kumwambika ati gutya na gutya nyina w'umwana akakira umwishywa ise w'umuhungu ati vuba tujye kwakira umwishywa umwana wacu atazabikira umba azabyara akajya mu buriri nawe agakozaho ubwo rero ubwo se niba bakiri umwishywa w'umwana nawe yakozagaho ese ubwo niba bakiri umwishywa w'umwana wakutega ubu ushinyike ngo ni njye umureyo waje kura hasi ntibisikesha
Nesu mkuru mfati ni achira kumishko. Chane. Ya jana kati mama ndarongo yenda kuzubu. Sejiru mwana achira. Mm. Nina tahi. Isa tahi. Yaka jenda nawe aga kuzaba. Mm. Akaba achira kumishko umani. Mm. Akaza. Akaza abjara. Mm. Babi kuzugurcho ubo bahita babi. Ni ile bayakiri mwishwa w'umwana. Haba bakiriye se? Yese reka nkubaze cyo zana cyo cy'amatsiko. Iyo umusore bajyanaga mu ishyamba bakamwigisha ukazabigenza n'ibiki byose ariko yagera mu rugo bikamunanira. Byagendaga bite? Nabwo byamunaniraga. Eh umugabo yavaga musuzumye. Yavaga musuzumye ko hari igihe abasore mwajyaga mu bishubaziko bibyibana bazomba ama bikakufatira. Bagufatira ntizeguruka twongurongora. Bufatira ubwo bagufatiraga gute? Baya kuroga. Bakagira guhantu bakagukira wa mutu ya hasi niyegura gato. Igahura iryamye iryo. Usajya kurongora iryamye. Wa. Kigerera bivuga gato umwana wanyu mubanze mu muvuzi. Nta kigenda uwo ubyaye kabiri niwe amujyanaga kumwigisha ko ibizakora. Ati naroye nta kigenda mubanze mujye ku muvuzi. Bakabanza bakajya mu bavuzi bakamureba bakamuvura. Eh nicyo byakoraga ba. Atazave yazabure yabura rero umukobwa ahita yigendera nagumaho yabaguma hose arindira iki mbira yaguma hose inkumi mu nzu zirabana wapi suiza ko yaguma uyo nago yahaguma noze yaguma atatari kubona variation naho rero ugahita yigira wabure akamenya ko umuhungu ya bamuruze bwo barakamuvuza bakabasubitse bwabuko ati hari ikibazo kivutse ku muhungu mu busubike ahura ko azubajije neza ajahano hari hategwe kera habaga bavuze mu mahanga kuva hije ukagira mera cyangwa ukagira ati butumwa senja nkubaza nabi nawe ubajije neza nanye ndakubajije nanye ndakubwiye ntahubajije neza babanza abusuzumaga wese ubyaye kabiri n'abasuzumaga wowe uzarongorejo hagendaga umuhungu ufite abana babiri bakajya bamugemura muri mwishyamba muraraye icyumweru cyose bakwigisha kuzabyenza iby'amavuta iby'itaka uko kuryamisha kureba uko yeguka uko wagiye ahantu bakagufatira wenda babona wuzuye bakareka ukajya kurongora nibyo kwa rudahigwa twareba twabaga dutunze se harandi mashuri se twari dufite amashuri batugene nayo twareba ntarindi shuri ni wasanga baramuraza ukajya ubwo agashaka umuntu uzakujyana ijariyo kujya kumuvuza na ni ikintu yasanze munzu kiramufatira ngo atazarongora ikigore yajya ataba muhungu wawe arasamba nagiye mu bigore bikuze biramufatira mubanze mumuvuze mukobwa bikuru n'ibi birafatira bimwe byibana mu nzu ibya kera byaravuga ataguma ajyaze ajya guma ziwangiye ku ese wageraga handi bikanga ariko waje ube bigakunda bigakunda ari babi bikemera wataha nibyo ariko wazarongora uwawe wareba ugaheba ikebo niyegura gato nicyo bitaga kugufatira ubwo rero nibwo batangaga amafaranga bagahaguruka bakajya mu bavuzi bakakuvuza ariko umugore we yayiraye nibaga yayiraye cyane ikemba cyamujyanye se bakibonye ndebe ko yahaguma namukubita umuhini uwo munsi tayimpaye yankuye iwacu kumukubita umuhini reka tuve iwacu tubizi Mufiwanyi muziki. Tuzi watu tubizi ko tujyanwe no kurongorwa. Kwa ikiramo bikaba bye. Naza kugaramaho simvuge nti subiye iwacu. Batasujyanwe n'iki muko nirekata iwacu umutsimura hari so wanzanye. Abakobwa babage baba babize. Mese hari wakibaza. Ubune imyenda ntago iyo hashize imyaka myinshi cyane dutangiye kwambara mbere mwinshi ngo akantu nk'uko wabimbwiraga ntago bura byateraga ubusambanye cyane ntago mbizi ye narambaye yawe warambaye navuze ku bwaho dahigwa ariko ba mama banza batarambaraga mama wambyaye yo banza atambaraga ariko nge navutse aba adata ari umurokore aporodisa ne batudodera udukanzu nirwa ndirimba nkaragamanye mu barokore aleluya nirwa ndirimba ndi umusazi uririmba ubirukamo mbabugaruga umutobe naha aha na mu bushera hariya ni ibiki n'iki mbirukamo mu biryo byo kurya ibirungi ubuto navutse bambara hariho ibitunga ari abantu bafatiraga ubuto nkajya no kujya mbafatira narambaraga njyewe ariko ibiyenda bitabonetse byiza akantu batabura bakadoda gusa ukisohokamo ukagenda ubwo se nabaga bambaye cyane abaga bambaye ariko bitadoze neza nk'iyi mirimbo muhitamo dore biva muri amerika amashati iki
kuna ina wana sasa sindu wana kwamba mpira muna Amerika wafaye muna Amerika uya da ee chuba nuche kuile mbunu wanyi we uyu uwa mkua uwa msa ni chila nebo sumu uyu uizimuri yari jena no jela yo no nesa yaguye yaguye ano kuile mbose ee yo Nakweretse indobani hano kucyuzi cyakagame hari kugende nkikwereke. Kwa Paul Kagame kurwibutsa hari byuzi byanje mbabaza abahizi we. None se wenda. Tuvuge. Aya manzu bazi byu byu. Eh byo twabirangije. None se ntiyaguye ku mare. Mane mukuru ridashira. Yaguye ku mare bose nabwo ari mukuru. Ari mukuru. Nabwo ari mukuru. Mujye munyere mujye murebera kuri uwo. Ye kujya mugenda mwizimba kubindi mwizimba kuri uwo kazeze ubuzima bwe. Cyane. Ntabwo ari umuhanga. Yari umuhanga. Nangere ntabwo uzashobora. Avugira abantu. Wakabimenyesha. Bacitse rwanda ngufi. Wakabimenyesha. Cyane. Si yaguye ku irembo rye. Uyu. Mu musome mujye mu mwerekana abantu. Yo, Tupac kabisa. Wakabimenyesha. Uyu mureye aramufite. Yo. Tupac mureye ndamufite urengano rwanda akabyafatanyije n'Imana kugira ngo niwe mana mwisire yo wambabaza abayeze. Oh, yo. Wagikundira wakategura ugwa rimanzi ya mwese. Kabisa. Hanyuma iyo bamaraga gushaka rero nk'ubu ngubu hari gihe abantu babana bakabura urubyaro. Iyo baburaga urubyaro abantu babo bari hafi babitagaho gute nta gihe byabashwanishaga. Aryo nigeze mbona. Eh. Bajyaga kwiruka mu misozi ariko. Biruka mu misozi se bashaka iki? Baraguza. Eh bakuraguza. Kuraguza no ariko bari byarikagamera bibuzanyije. Kagamera biciye. Ariko byari byiza menye. Kagamera biciye. Ariko sibyo kubimbaza data ari umupodisitani. Yitwa Dawudi Mvukiye. Ntumbaze ibyo ntungene muri ayo mabi. Kuraguza ni amabi. Hasimbizi nge. Mu mwaka nabonye ndongorwa mu minsi nka kabiri nkabana bya umwana mu minsi ibiri nkabana bya umwana najya kuraguza ze nshaka iki kuko bajya kuraguza barabuze imbyaro ngewe yapfaga kugira atya gusa kukimuha ugashyiramo abana babiri ntabwo nakimuha yarago ubuntu ageraga abantu babiri mbabaza abayeze najya guhinga nkarenze igishanga nkuko bituruvoma ejo bohonde najya kurenze igishanga umwana nkaramuka namocoretse nakumva izamutse nkaza nkajya mu nzo ngakina umwana nkamukubita ntabwo nigeze mbyarira mu bitaro reyo nafata umuhoro nkubita uruvumba nkarenza namara kurenza kabiri nkumva umwana yacuramye nakumva umwana yacuramye nkazamuka neroka nkaza nkakingura inzu yanjye nkajya mu nzo nkaryama imbere y'igitanda nkakubita umwana hasi mbabaza abahezi abantu bakira mwashakaga muri batoya imyaka 13 4 n'5 n'6 yewe nashatse mfite imyaka 10 ndakuroga wehe nashyushye kare we eh nashyushye kare nashatse mfite imyaka 10 wambabaza abahezwe kandi hariho ubwo huko
ugenda aribo tobo gahita bo byahara bakabyara wambabaza abahe ubwoko bwe wacu nabagese uragenda ugaheta byaha rufite imyaka 10 barwaye wambabaza abahe utarwaye utarwaye ntabwo wabyara bakanyago we imyaka 10 ufite warwaye umuhongo yakureye akakujyana mbabaza abahe abagese rabara arasabwaga cyane na basubirage iwabo yabuze umugabo ama we wabuze siki ye wagura tayara hano hose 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 uwo mwanya wabagudafite ukagenda ukazamo uyu mukobwa gutimba bazabahize igikundira gaje amweza wandemye amaboko n'amaguru ndabize umukobwa w'ubundi mutumi nka we ndeba uyu mukobwa namushatse ariko nanka mfite wambabazabahize yemba barero ndema amaboko n'amaguru wagaje waravuganira mu bigunda umuhungu akamanuka ati papa wambyaye rebo uyu muhungu ndamuzanye yakundanye na mushiki wanjye ariko ngo nta nka afite ufite mutumi nkura mwana barakundanye ariko bacu nta nka dufite mbabaza bese wambabareye umuhungu kamuha mushiki wanjye wamumbabareye wamba ubwo yabaga ari musaza wawe ariko bwira papa yarakunze uyu mukobwa ariko akaba atari umukene mutindi nyakujya bagakundana cyane bakaganira mu misa basotse ndiko nana afite nzakubona nte akabwira abasaza be ati uriya mukobwa mushiki wawe turakundana nzamubona nte yo ati buretse turabwira papa twumve ati mbabari rubwira papa ndema amaboko n'amaguru nta nka mfite ndere dutuye kuri uriya musozi kandi data yitwa kanaka umubwirize naramumenye nta nka tugira nuko ariko umukobwa wanyu turakundana nibona ko mutaha tugasigara tuganira iyo atashye ndarira nawe akarira abahungu bakagenda bakabwira se ati umuhungu akundanye na mushiki wacu none bagenda barira inzira yose tuzahoza mushiki wacu duhoza n'uriya mugabo tutazi yava akamubwira ati icyo rero none ibimuvanye mu misani ibiki nawe ndakubwiye ni ibyo dore ngo uyu muca yavuze ngo mureme amaboko n'amaguru yajyanye uwo muhungu yajyanye nawe kuri icyo mukobwa bagera nayo iwabo ariko ariko yabibwiwe n'abo basore basaza be ati duherekeze tujye kumugusabira suka bazi ko ari beza ariko nta nka bifite kera ntabwo atwuraga umukobwa mu rugo ntawe ndaganwa n'imana ndagacika izosi ntagari ikizira agacinka izosi ndaganwa n'imana ntabwo wakuraga umukobwa mu rugo yitwa mutumi nka kwari utahiga nego umusizi yitwa mutumi nka ntiwamukuragamo yacika akaguru ariko wakoreraga nyina nawe uramujyana gukorera umuriri y'iki kwacitse akaguru none ubu ngubu we papa urabigira ute ategenda uzagarukije abwira uwo mwana ko byatewe n'abaramube kwavuze tugenda uvuge gutya ko umwana w'umukobwa ni mutumi nka kandi wacu urahazi nawe ntihago ryari nta nka tugira ese umwana ko twakundanye nzakora amantu umufatire mu nzira nkururekere mu nzu bibaho kirazira baragufungaga bakagukira muri gereza wafashe umukobwa ku ngufu bagushyaga muri gereza fata umukobwa ku ngufu yari muri gereza ako kanya waramukurura ukamujyana iwawe ukamurongora bakagenda bakamukwa bakakujyana umukobwa agasigara wenyine ukagenda muri gereza wagiye kubisaba se kwa hari wamubyaye wamwatse se banga iby'ubuntu ntibibaho iby'ubuntu ntibibaho hagaye iby'ubuntu se iby'ubuntu bibaho ntabwo waburara ngo ufite igitebo cy'ibijumba warazaga nka kigo ukajya kurya ubwo se ntabwo ari ubuntu hari amafaranga ubumaye cyane ubusanzwe gutiriwe ujojoba yamuragura intoryi dore uyu bajya bamukangura bamuha intoryi nta karoti ushaka mukoko naje ngurira mukoko intoryi ngurira na karoti n'ibitunguru none asaba bimuhera ubuntu aho ari mu nza abimuhera ubuntu abivanye nyabugogo nsubiza boja kwa ntabwo twageraga iby'ubuntu rero none reka nkubwire impamvu sibyo uko twabikoraga uko twabikoraga kwa rudahigwa utifite uyu mukobwa wamukunze ntabwo wajya kumufata ku ngufu ngo kuri ushyiri wawe nk'ibyo mbona kuri iyi si uravuga ati genda ubwire baramu bawe ndamuguhaye ariko muzazane buhoro muzace mugitaha ku marembo
inyuma y'inzu hariya waryumvise habaga hari inzu mu gikari ndamuguhaye umukobwa wanjye wabyumvise wabyumvise ibyo bihaka ndahira ko ayo matwi yajanye ndikuyumva ndikuveya umuzane aba bana bazakuzane ndamuguhaye ndaza kubaza nabajije umukobwa yambwiye ko mwakundanye ariko nta nkufite umukobwa ari mutumwa none ngomba kukurema amaboko n'amaguru mwana wanjye ndayakurema izaze nabana bawe muca umusange nyuma y'inzu umukobwa namuguhaye umukobwa aremeza nawe ko azaza akamwakira inzu mu gikari zibaze hari kera zubakwa mu gikari nuraramo ntabwo wararanaga niyo ku munzu we kera wabaga mu gikari ukabamo n'abashiki ba mukabayo ntabwo mwararaga mu nzu na nyoko nyoko yabaga ha wenyine na nyamukabiye kure mukabiye kuruka uhuru umusore ukageze ndi kureba urugo urimo inka siko ntiyabyuka guhari we yabyutse kabiruhare ntabwo usanze kwa mushiki wawe akagutihiramo ubona ubu ngubu ari iki kibura ko byahindutse byose none se ubu ngubu uzaba waraye muri hoteli isuku ari ahana nyoko aze gukurayo ngo uze urariri inyandira aha ngaha mu kiraro nsubize naho azabikurenganyiriza azabikurenganyiriza ni igihe none se ko ari igihe bwo azabikurenganyiza ajya kuri mama wawe arariri inka bayitware araho mu nzu ngo nawe uri muri hoteli bibaho ni igihe cyabyo rero ariko ndakubwira ko kera twari tumeze nabi se ubwo oya yari neza ko yazaga gusanga mu nzu ati kuki na ndarire uryamye amafaranga icyo uryamye iki urugo rwawe uzarutunga gute yabaga kwigisha uko uzatunga urwawe njyewe mbyuke nk'uburu uryamye wo nabashiki bawe inka bayijyanye hano uryamye wakoraga iki tujye warahanwaga mbere nta busambanyi bwabaga aho nk'ubu ngubu ariko nuko ntabwo bwabagaho mu cyayenge wararaguzaga wararaguzaga ko ni umusambanyi utazamuzira babona utazamuzira ukajya womboka none ubu ngo basigaye babikorera haruguru y'inzu yawe akagenda ikintu atazabona ahetse umwana musa siko bimeze ahetse umwana musa umukobwa ntakwikoze nawe ukajya umwitaza kandi bwagoroba dodo gakingura ariko mwahurira mu nzu ariko bikasa naho bitoza ariko bakazarangwa nuko mubonana nuko wabyaye yazanye umwana musa ati twabazaga iby'uyu mukobwa dodisi abyaye umwana usa n'akana bakaterura ati uyu mwana ati hagarara wakategura ubwo imbyeyi ni iyawe tubwize ukuri ntabwo byeruraga bakabyara ari udahigwa ntabwo byeruraga we ntabwo byeruraga nk'inkwi bisa ubabara bitekereje ibyo ngubu ukabihuza n'ibya kiriya gihe urababara mpita mbibona wabyumvise uko bimeze wabyumvise ibyo nonese ko nakujanuriye washimye ibi rahira oya nashimye ibya kera ibya kera byari byiza nonese ibyo nakubwiye ibyo wabonyemo bibi ni ibi oya ibyo ngubu byo ni bibi bya kera uko wabimbwiye ni byiza uko nabyumvise ibyo kera twakoreshaga nonese yego ibyo bibaho ariko ntabwo ari isoko noneho rero nakubwiye ko yagiye se aho twari tugeze ko yamwemereye yaje aratambuka ajya mu gikari siko bimeze bamaze amavuta mu cyayenge we na nyina mu cyayenge ku buryo yemereye umwana ko azamurema amaboko n'amaguru basaza baramujyana bamuha umukobwa ariko ibyo urwo rwanga wabyumvise urwo rwanga umwitwa ni musaza we wagiye yarawufata awuzanira musaza we wajyanye umuhungu mu gikari baciye mu gikari niba afashe wa mwitwa araza wuha nyina na se wabyumvise urumva atari baba bahuje yazanye na wa mwitwa kera niko warongoraga wabaga wakiriye umwitwa akawuzanira se ati akira abana barongowe bakirira umwitwa akagenda agakozaho se yavaga gukozaho yabibwiraga n'umuhungu we nawe ibyo ntabyo ababyeyi kuki utabisobanukirwa n'ibyo ababyeyi kuki utabisobanukirwa se ubwo wagenda uvuga iki kubisobanukirwa agiye kumurema amaboko n'amaguru aciye mu gikari agiye mu gikari siko bimeze basaza be
musaza waragiye wa mugabo wagiye guca mu gikari yasanze umukobwa yamurongoye noneho wa mwicwa yamwambitse kugira ngo bazabyare awuhaye musaza we ati genda ukomange uvuge yuko umukobwa we yarongo atakiri umugore akawuha nyina nyina niwe wakiraga akawambika bakagenda bakakuzaho nabo bakabakira umwicwa w'abana kugira ngo bazabyare bahehe urumva se byari bibi ntabwo byari bibi No, no, indirimbo ya Rudahigwa Sijyabarewe ni iyihe? Yo siporo yacu. Indirimbo yabasigiye naba ni iyihe? Ngiye kuyikuririmbira rero. Ndahita nyifata. Ngiye kuyikuririmbira. Yo siporo yacu, burya ni ubukombe. Wabyumvise? Ega, indirimbo. Ubwo nange kuyikuririmbira. Rudahigwa yaguye ubuzumbura wambabaza abahizi wagikundira gavya mwiza yaguye ubuzumbura mbabaza abahizi wakabyara atumva gikundira nguye ubuzumbura nziza ikiwa mbabaza abahizi we nziza iki gikundira mbabaza abahizi